cyangwa wagiyeyo nago najyayo oya wagiye nago najyayo nago nari kujyayo nge nyine ifilme nashaka filme zifitwe n'abadamu cyangwa abakobwa none se yo ngifitwe n'abakobwa Eh muri Aisha comedy ni za Aisha. Ehe. Kandi ni umukobwa. Mhm. Muri depression ifitwe na Zaba na Linda. Mhm. Kandi harimo umukobwa. None se ni Zaba. Zaba se. Si numva se tari project, se sawambwiye ngo ni project cyashya. Oya, depression irasohoka. Nyine nasi, yariko ni project cyashya. Iyo gihe nago wabuntwaye umugabo wabutwaye inzerereza. Marine. Gutes. Gute se wundi we bagutwara hari umuntu batwara None se ko mugore wowe se ko bagutwara uwo mugore bakagutwara bakako baba banwaye baba bansindiye ariko nanone ntago wundi nka kubadamu bafite nk'abagabo bakaba batwaye wakituriza tu kamureka iwabona garutse akaguhe hahira akabafata neza ugatuza ukamenya kari ibyo kuri gaho n'ubwo ngo ngo bamukubisa zirike agiye kureba umugabo ariko uwo mugabo Uwo mugabo se guyiruka naza kuwa mukubise umugabo yamucyuye Wayasenda gusuje kandi nizere kumeze neza cyane amazi nange nitwa Eminyawe ni 3D TV ukomeje gukurikirana umunsi ku munsi umeze utengiye meze neza ibintu n'amahoro ndashimira Imana cyane muri rusange reka nshimire buri muntu wese wa waranyandikiye ambira ngo isabukuru nziza kabisa Imana ikomeze kubitaho kandi Imana ibaho umugisha ndabashimira cyane nyuma ya Valentine se bira bintu byazanywe nande byaratubwiririhe twese habutse tubisanga ego None se kuki twiziza ibintu twaje tubisanga biraho nga nahubwo wambaza ngo worayiziza Inyis Valentine ntabye nyangizeza ko ntago nzi ikintu byaje eh sinzi ngo binasobanura niki ngo byazanywe nandi usanze se byarazanywe na papa wawe ubwo yajya byizeheza wenyine ntago nabyizeza eh kereka nzanye ibintu byanjye eh nabyizeheza bi ubwo se ndi nk'iki wumva wazana ku buryo abantu bose bavuga ngo ibi bintu abantu bagomba kubyizeheza nkuko haje se Valentine abantu bari mu nkundo bakazizwa naye nazana umunsi waba ex kuko aba ex ni benshi bari benshi kandi nubwo abantu batandukana batanganye ubwo ruzanye uwo munsi waba ex wakizihizwa ku isi hose ako kaba ari agashya kanjye umunsi waba ex ubwo se hajya hakorwa iki ku munsi waba ex bajya bahura bagasubira mu bihe bahozemo naho bahuriye bwa mbere oh yes niho bajya babyizihiriza none se ko waba ari umunsi wo gusenya ingo z'abantu tuvuge nimba ex wawe yarashatse umugore sibyo wowe nta mugore urashaka akagaruka ubwo ni ukuvuga ngo umugore wawe azajya ajya kumuye umugore yazajya ajya kumuye ex we nawe umugabo akajya kumuye ex wawe None se ubu ngubu habaho umunsi w'abakundanye ubizi gute ko umuntu aba adatendeka nk'abantu nka batatu ibaze rero yahuye n'umwe abandi babiri basigaye bahita bangana n'ubundi barashwana ni kwagushwana oya nyine ikibazo ndiko kubaza uri kucyumva ufite ba ex bangahe simbizi ntabwo njya mbabara ntabwo njya mbabara baba barapfuye baragiye nyine iyo dutandukanye ubupfuye ugiye simanye kubara ego kubera icyo butakimubarasa kandi nyine aba yarari tayarinze aba yaragiye none se umuntu mukundana hari peta abafite wamuhaye nyine iyo mukundana hari peta wamuhaye waramuhaye irihe peta rya byose nyine amapeta yose hari abayafite nyine rihe Sunda yas. Nawo nyaza ariko. Okay, wenda avugamo ahera kuri hepete. Ahera kuri rushate. Ehe, azamuka akaba kopora ni kopora. Kopora akagenda ba generale, majoro gutyo gutyo. Tewe nibintu akora ariko. Ese ubu ngo wabukundana n'umuntu? Ehe. Akazajya yirwo mbese nta n'ikintu kizima akora, ukamuhipeti, ugenda umwongeza gahoro gahoro. Nende se nk'umuntu mukundana wumva yagohiki?
kabakobwa mwani kabakobwa kabakobwa musahura abantu babyita gusahura ubu ni nyine hari byiciro bitatu by'abahuntu bakundana icyiciro cy'ambere ni cyangwa ndi cyaho cy'umuhungu ubo ntakintu yifiti wawe ndi ugiye kumusura bwati mu munyonzi murangira akaba nuwa kabiri ufite akanyakanya nyine afite akazi nta kintu afite wajya kumusura avuga ati mu motari murangire uwa gatatu rero ari we rurangiza iyo kumusura abafite imodoka abanyina abana yipampya kandi kose agafite muri abo bose subukundande uwa gatatu ufite imodoka yabataje gutora akakubwira ati mpereza umutaxi meni murangire wowe se yaza kugusura noneho ahaza mu modoka ye kuki se utaza kumutora nge sangira imodoka naye mba mfite nawe mba nshaka kuyifite ubu ufite iki ubu ufite iki ufite ke yesu rero nizere ko umeze neza cyane nuko dutangiye ikiganiro Saint Valentin mu minsi ya Saint Valentin twagiye tubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye wabonye video y'abantu barwana ngo umuntu bamuhaye bamusanze mu biryogo papi anayibonye singeze njya kuri save ku mbuga kubera Saint Valentin kubera najyaga aho nkabona ibintu byose byabaye interview byabaye biki nkavuga no mushyo nago nawe urebe ahita mbyihore oh yes nuko ni umushyo se gute ni umushyo none se muri wowe wizihiza iki nziza Noheli na bona none se byo byazanywe nande byobye nago ni papa wawe wabizanye ni mama wawe wabizanye kubera mu rugo nago nakifata ngo nsohoke kuri nayo cyangwa kuri bona ehe mu rugo batetse nyine ndi byo mu rugo nkaryama None se byo nyine kucyubirya. Nose ko babatetse njya nkuko njya bisanzwe. Ejo kuri Saint Valentin. Kuri Saint Valentin nubwo mu rugo byanashyushye nubwo batetse ibyo byose twibereho bisanzwe ndaryama birarangira. Aha hari akantu umuntu avuze. K'abahungu kuri Saint Valentin batanga indabo. Abakobwa mutanga iki kuri Saint Valentin? Akobwa barazakira. Icyo kintu cyine bakora. Nyine mutanga iki? Biterwa nibyo ufite iyo nawe ufite akantu wenda tuvuge wowe nta mafaranga ufite umuhake muha happiness nicyo kintu mu iyo nta mafaranga ufite nawe ngo umushakire akantu ubwo nyine umuha ibyo ufite se mubenshi kuzageza ryari se ngo nambwira ubone akantu Ngana nambwira ufite aba ex bose kuri Saint Valentin baguhaye indabo nawe wakoze iki happiness warabahaye ubwo maze gutanga happiness ishuro zingahe nyine ubara aba ex ufite nyine ehe ubwo ufite bangahe nge nta ufite bose eh wambwe bose ndarabije kuri nge ese kubera iki nyine iyo mutandukanye n'undi nta kimwe mukivugana iyo mutabaye inshuti mu gatandukana bikarangira ubwo nyine ntago abakiri mu buzima bwawe nta nubwo ubu kinamutekereza umufata rero nk'uwapfuye ubwo nawe ariko akagufata nk'uwapfuye biterwa nawe nuko abitekereza bahatekereza nkawe yagufata nawe nk'uwapfuye ubwo nyine mwa mwari bagiranye ubwo iyo umwe ahuye n'undi abahuye n'umurambo wundi abahuye n'umuzimu niyo mpamvu ubona abahura bakirengagizanya akazi tuvugisha ukuri sibyo umusore mwakundanye bwa mbere bagambe uramwibuka uvugisha ukuri oya oya biterwa n'ukuntu wowe uri kumva uri kuvuga urukundo ukuntu mwakundanye n'ese rika mara yaje n'ese rehetse gukora ikigakora n'umuntu uvuga ibishego ariko nibyo none se umuntu mwahuye bwa mbere reka mbari uwo mu ex wawe waguhaye indabo kuri Saint Valentin niwe uhaye happiness bwa mbere wamwibagirwa umuntu mwaryamanye reka umuntu mwaryamanye bwa mbere wamwibagirwa oya ako biterwa n'inshuro bikora oya nyine mvuze umuntu bwa mbere wamwibagirwa wamwibagirwa ushingiye kuki ushingiye ku mwatandukanye akarina mu buryo bumwe cyangwa ubundi ushobora kutamwibagirwa ko yavuga ngo aho yaciye ntiyace urwango sinzi ngo abari bike ariko nawe niko mbyumva ariko ye ntago wamwibagirwa
Nagusha niyo waze nguruka ugacana ugacana. Niyo washaka umugabo. Ntabwo ushobora kumwibagira. Kandi mwahura mukongera. Mukonya nese ari nese nse yabiririmbye. Eh. Yaririmbye ngo iki? Kuri rompe ho barakwamye. Eh. Barakwamye. Niyo mwahura warabyaye n'abana batanu. Mm. Eba na harashye. Harashye. Kubera ko yaragiye yicira inzira ze nawe ucizawe murahuye. Murahuye muyise mwibuka twatuntu twose. Ukongera. Ukongera. Ubwo abaje gusazura rwose. Umva nyine ubwo abaje guca aho yaciye. Kaba atari umwana wawe se wabyaye. Mwana wawe wabyaye gute? Dode. Dude. Ehe. Yes, reka nabantu ubibwire amazina witwa nde ukora iki kwanze? Amazina nitwa Mukunde Adia. Kuri social media ni Adia underscore Stormy. Stormy bivuze iki? Ni umuhengeri. Umuhengeri? Uri umuhengeri se? Cyane. Umva nyitege. Ni ukuza abana ibintu byose mbisanze. Ubisanze akuretse ko nyine nagahise nahisemo icyo zina ko hari Ari akuru kandi ntabwo nari kwitwa Ari akuru ahari witwa nita nitwa Aria witwa amazina asanzwe witwa nde Mukunde Aria Ari nyize ngo Aria waryise kuko Aria wenda ushobora kumufana cyangwa Aria niyo mazina we nese wongeraho Ari akuru ubundi bari kujya bayoberwa ukuntu badutandukanye n'umuntu yajya gushaka nko kuri Instagram akandika ari akura akabona ni muri babi akunana ndako byabisa neza custom nisaho cyane ko gafite n'igisobanuro kirenze kirarenze ako nari akuru birarenze birarenze sundi hari umuntu utari kuru eh aw biterwa ariko nuko ushaka buri muntu wese ni kuru ku giti ki wowe suri kuru mu bijyanye n'iki biterwa ngende kuru ahantu hose na no mu mutwe wawe ni kuru cyane cyangwa harimo umuhengeri ari umuhengeri byose byari vangavanze byari cyanga cyanze aha ejo hari se Valentin kuri wowe wari umunsi umeze kuri wowe wabifashe gute byari bimeze gute byari bihagaze gute hari video ngiye kukwereka kwanza reka nkubaze hari umuntu ushobora kuba yagutwara umugabo uramutse ufite umugabo ndese wa muntu wa nago amuntwara wabwije gihe nago wabuntwaye mugabo wabutwaye inzererezo Marine gutese wundi we bagutwara hari umuntu batwara n'ese ko mugore wowe se ko bagutwara uwo mugore bakagutwara bakako nago baba bantwaye baba bantsindiye ngeze barandwandika inyabiziga batwara ikinyabiziga baba bagutsindiye n'ese ko kiyumva ko umugabo we bataba mutsindiye nuko yaba adafite ibyo kunsindiye none se mu mwana agiye kubana atewe nawe ukadafite ibyo kugutsindira icyo yeye iyo twabanye cyakoze ucisha make ahubwo ati kaka ntuze nyine uba mwana waramwemeye ko afite ibyo ushaka byose ako uwo mugabo nanone wo mbwiye ngo bantwara umugabo bamutwara se bate bajya kumutwara nabwo ko bagiye gutwara inzere cyangwa ikinyabiziga nk'abahereza bagatwara ntago bagutwara umugabo ntago bamutwara kareka ariko we watwara uwabandi mbishatse mushatse ariko kagaje mushatse namutwara umushatse namutwara ubishatse namutwara wamutwara nkuko ejo watwaye umugabo wabandi natwaye umugabo uwe bwo namutwaye kamwereke video nurangize umbwire ngo ntiwatwara ngo ntibagutwara umugabo ahubwo bakanagukubita bibi cyane Baba ariko ngo utase nandi ikimuga nanjye nabakubita. Reba izi video akira. Urabona umukobwa atatwa umugabo? Yamutwaye da. Ngaho reba nagakurikiye. Oya reba gakurikiye n'umugore baramukubita. Oya. Uyu wari gukurura amaji? Uri kumwe aje n'umukobwa twaye mugabo. Ntago bagutimbura. Gusa ubwo nimbuye ute. None siwe ko bamutimbe none kandi baranabyaranye. Ahubwo
ahubwo uwo ni umusaza ayo subundi kuki ujya kwirukanga inyuma y'umugabo nago niba uzi ko bamutwaye turiza ese ufite imyaka ingahe 21 nise ko uvuga ngo kuki numva umeze nk'umuntu ushaje watwaye ababandi kareka nawe niyeze ntwana ntashana umuntu ndatwara ehe nano nshaka ariko uyura mubonye ndamubonye ariko nanone ntago wundi nka ku badamu bafite nk'abagabo bakaba batwaye wakituriza tu kamureka wabona agarutse akaguhe hahira akabafata neza ugatuza ukamenya ko ari ibyo kuri gaho n'ubwo ngo ngo bamukubisa ziriki agiye kureba umugabo ariko uwo mugabo uwo mugabo se ngo yiruka naza ko wamukubisa umugabo yamucyuye wabona atana mucyuye ibana muhondaguye wakituriza ibaze ko gutwara umugabo bakarakudiha wamugutwa wabigize mu ruhare ariko ruhe none se nibumenye ko wamutwaye wowe ituriza urebe nimbagaruka ahubwo wenda wasara ubonye atagarutse bitewe nuko mufitanye n'abana ahubwo ubonye agarutse ukabona yitaye kubana nawe akwitayeho ubundi se ubushaka iki wakiturije kereka yenda aje akajya gukubita akagufata nabi n'abana nibwo wasara wemba mbona nta mugabo wagukubita sugo wankubita utende ikimuga izo mbaraga zakubita umugabo ngo zikimuga nago wankubita ushobora kutajya mu mitsi ngo turwane tugigire ariko nanone hari izindi mbaraga ziba zirenze mu kurwana izihe mbese ntidufite ubuyobozi cyangwa wamutera ipasi uretse ko nanacunga aryamye nka muzirika nkamuhondagura nkihorera ngahita ngenda ako se ufite nta mbaraga ufite zakubita umugabo njye nawe narwana nawe mbonye ashatse kunkubita nakigendera ya nkurikira yasheze nkajya kumurega dufite ubuyobozi buturengere wambwiye ko amazina yawe ubundi ubusanzwe ukora iki usanzwe ndi umukinnyi wa filime amafilime maje gukina ni muri Aisha Comedy abayireba baranzimo no muri Depression Series ica kuri The Choice no ku Isibo TV izo nizo zimaje gusohoka izindi zo ziracyasohoka izindi ziracyasohoka hari akarongo kajya kabaho ngo ujya kubona ukabona ngo umukobwa ngo mbere y'uko ajya muri filimi ngo cyangwa mbere y'uko ajya muri video y'indirimbo hari ukuntu abantu babanza kwigeza wowe byakubayeho nta muntu wundi bitaba sinzi ashobora kuza akababeshya ngo ntabwo bibaho ariko bibaho bitewe na filimi ugiye gukinamo nk'iyo ugiye gukina muri filime iyo filime ari iy'umuntu w'umugabo cyangwa w'umusore hari igihe nyine bitewe n'uduco yifitiye ushobora kuvuga ati ngo ino nsure ubwire kuri script neza ukibaza script se iba mu rugo nari hasi se zibaho ku buryo atambwira iyo script iyo nyine ubyumvishe gutyo utari nsamare tuvuga ati nyine iyi ntago ari iyanjye yo gukinamo ukabyihorera none se byakubayeho njye byambayeho cyangwa ati ngo ino mu rugo tubiganireho neza tuvugane ukuntu uzajya wishyurwa n'ibiki n'ibiki ndamwana ntabwo bikunda ibyo ntibikunda cyangwa wagiyeyo waba ujyayo mu biki filime imwe yatuma ujya kure ni filime yitwa ngo iki baguhamagaye gwe ntabwo izina nayo nakarimenya yari yambwiye ngo ni proje nshyashya ngo ndagenda ngayimbwireho nyine mu birambuye ndamwana ntibikunda ntabwo naza cyangwa wagiyeyo ntabwo najyayo oya wagiye ntabwo najyayo ntabwo nari kujyayo njye nyine ifilime nashaka filime zifitwe n'abadamu cyangwa n'abakobwa none se iyo ngiyo ifitwe n'abakobwa muri Aisha Comedy ni za Aisha kandi ni umukobwa muri Depression ifitwe na Zaba na Linda kandi harimo umukobwa none se ni Zaba Zaba se urumva se atari proje nshyashya se wambwiye ngo ni proje nshyashya oya Depression irasohoka nyine irasa ariko ni proje nshyashya ntago ariho ntago nagenda cyokoze ntago najya kubonana n'umuntu ahandi hantu ngo ni kubera filime izi filime zose zihari utari nzi ujya no muri ibyo byose wabona aho kimwe ariko bite ibindi byiza ku buzima bw'ubusitari nzi ko ngo bugoye kugira ngo bubone biragoye byo ariko n'ubundi ntago uko byakugora kose ntago byatuma ujya gukora ibidakorwa ngo uri gushaka filime ubwo se ugiyeyo bikarangira n'ubundi umuntu wagiye muri izo nzira ntago sha na iyo femu ntuyibona ushobora no gukinisha na epizode ebyiri nawe ni uko gukinisha epizode ebyiri nawe gukinisha ibaze nawe ibaze umuntu gukinisha ntibikunda
nyine akagukinisha muri filime ze nawe mugakina aho nyine hahiye ntago rero bikunda filime utazajya mu nzira nziza bazayizihorere rwose cyane ibaze ko wima umuntu uguha amafaranga ugaha umunyonzi ibyo babikubiye ibaze umunyonzi ariko sha ntago najye ku munyonzi oya ntuzi se amafaranga akorera angahe senksa neza twara umuntu umwe nyine senksa oya atwara umuntu umwe none se n'abadamu babana n'abanyonzi kandi babayeho neza bose baba bakora iki baba bacuruza udutara oya ubusanga ngo umudamu w'umunyonzi sibyo yakicara mu rugo akarindira icyo umugabo yakoreye akaba ari cyo kibatunga yego akorera ngahe usuke byine umuntu amutwarira ijana yegare ndabitego ndabizi utege igare igiceri cy'ijana iyo mfite ijana mpita menya ko nari bugende n'amaguru utege igare ndaritega abantu bikavuga se abantu bikavuga baturi aba barabizi kavuga ikintu kiryoha cya mbere ni igare na moto ushobora kuyanga ukitegera igare ariko umuha ijana gose iryo jana nuko ni amafaranga ubuhagaze uware yenda oya nuko ni amafaranga ubuhagaze amafaranga nase kuki ukunda imodoka kandi wikundira igare kuki ukunda umugabo ufite imodoka kandi ukunda igare nase umunyonzi tuba tugiye gutereta cyangwa tuba dukundana umunyonzi aba ari buntwara akangeza nko ku isoko nkiviraho nkikomereza ariko uwo muhungu ufite imodoka iyo tugiye kubonana agomba kuza akantora tugakomeza akananyura akujyana ese wenda gutora akujyanye muba mugiye gusohoka ese kuki abakobwa mukunda imodoka imodoka iraryo ariko nyine impamvu zikunda nuko ako ibaze nawe kujya kubonana n'umujama mwese mugatega amamoto cyangwa igare umwe akajya imbere undi akajya inyuma ushaka bisa nabi pe none wose bwiyo mutashye umwe acuka n'undi agacuka nase yagutahana se akugeze mu rugo kuri moto ayo mafaranga nawe aba ari inkubiswe imodoka iraryoha nese ubundi kuki mutigurira izanyu tubese tugira amafaranga ariko n'umukobwa ufite amafaranga arayigurira se ni abakobwa uzi bafite amamodoka natwe niyo turi gushaka iyo yabonye umujama wanamutwara nawe ubwawe wanakundana n'umujama utagira imodoka ariko mama nawe wakunda akamansera akagenzi kawe yego ariko gafite imodoka agakobwa akagenzi kawe oya agakobwa akagenzi kanjye ngize ngo uri kuvuga ngo umujama nawe witonze nkanjye ayo mukobwa yasha oya nawe mukobwa wapi nene suwe n'umukobwa akagutereta afite ibyo byose wifuza waretse uhuye n'umukobwa ufite amafaranga uri gushaka ugukunda ariko udafite amafaranga uri gushaka wahitamo iki ariko nanone buriya wanahitamo n'umukobwa wahitamo umukobwa nese umukobwa bazagutwara iki ubundi yagutwara nese umuhungu bazagutwara iki umuhungu usubwa guteye inda ukayibyara mva ye ukabyara inda idateganyijwe ibyo ntibikunda umaze gukura amaze ingahe nanima ntayo nanayikuramo nanayitwite nayibyara kubera iki se wabihisemo ko uwo mukobwa agutereta wumva azagutereta azagukoresha iki kandi ubu ngubu nyine sinzi ngo yanereta ngo zitwingizwe aya zidufata zite ariko umukobwa ufite byose wabaye wamwemera wamwemera icyo nabyo ese ntabwo uzi abakobwa ubundi bakundana kandi nawe kandi mba nukunda amaso y'abagenzi bawe oya njye ntabwo ndaba amaso y'abagenzi banjye ariko bibaye na ngombwa twakundana afite byose nshaka twakundana ni igiki rero ushaka mbabarungire ngo njyewe mu buzima bwanjye ndashaka ibi ndashaka iki ku myaka ufite no mu minsi iri imbere byanjye cyangwa by'umuntu twatuye byawe njyewe ikintu nshaka
ikintu nakora cyantunga kikananungana n'umuryango wanje. Umuryango ariko zakukomoka. Oya wanje ntukomokamo. Nase nuske yifite ikintu n'umuryango wawe umera neza. Iwanyu barakubyaye ngo bakurere ntago bakubyaye wowe ngo barere. Kuki se wowe utaba? Nase nako uko bavuga ngo urukwavu rukuze rwonka abana. Siko bavuga? Eh rero iyo bakuze nawe urabare. Ari uvuka ikigare? Ntago iwanyu ari ikigare. Ni ikigare. Kavukire kavuga. No yere krik ntago iwanyu ari ikigare. Izina rye uzuko umwana w'ikigano z'imigani ni uwahe? Nase ntago twize. Yewe ga ye. Ahubwo umwana w'ikigari utazi n'imigani abatarize musomuga ko atize. Uzi twiga imigani batwigiye. Sakwe sakwe. Soma. Karyoha kateze. Karyoha kateze. Ako ntako nzi. Ngicyo. Ngicyo. Akacyaka. Cyakoze ari numba zango ngo sugo kuraryoha woze. Kina ari kumenya na mwibyo. Nyine karyoha kateze. Ngicyo. Kisubize. Warangiza ngo zimigane. Cyo ni gisakuzo. Nyine mike mike. Nanjye ndayimenya ariko tuba twarize. Gaho fuko ndi muganuzi. Oz. Imyenge y'inzu. Zenguruka duhure. Nese ni umugani. Umugani ibisakuzo. Ni igiki kimbwira se kuri w'ikigari? Ubwo nsirimutse. Oya nago ndi w'ikigari, ngiye Kigali ntuyemo. Kigali kubamo. Imbamo. Ubwo uri ibande. Cyane. Ari kurire. Eh, ni wowe ngo utwara zaba? Mutwara. Muri depression. Oya ngiye na mutwara ngiye mba ndi inshuti ya Rinda. Umugire inama. Nta nama zawe. Eh. Bano bayikurikirana babyandike babikubwire neza. Reka ngo vaze. Nkaje nk'umukobwa akakubwira ati Riri ngiyewe ndatwite. Kandi inda ntwite. Umugabo wayinteye ntashaka kumfasha. Nta kazi ngira. Ariko mfite iwacu. Ariko iwacu nabo ntibemera umukobwa watwise. Watwise. Kandi ndumva nshaka kuyikuramo. Wa mugira ihe na. Ni namugira inama yo kuyikuramo. Kubera iki? Kubera ko abaye yumva ataye nawe ubwe muri we byumva yishaka kuyikuramo. Namugira inama nange yo kuyikuramo. Ko nundi abaza. Nese kuki utamubwira ngo agi wabo wongera umuciro umugani umubwira ati ibyaye ikiboze. Ikore iki? Iragi irakihekenya hajya. Irakinira. Irakirya. Ibyaye kiboze nyine rakigumana nyine kigumanirana nacyo. Ibyaye kiboze kora iki? Irakirya. Iragihekenya. Simbizi. Oya. Ibere eh wikwigira kuri w'ikigari kandi ukize. Ibyaye kiboze irakimira. Irakirya. Nyine na ndavize ariko simbyibuka. Nese mbabare rungira hano warukwe. Wa mugani wa mbere waciye wavuze ngo iki? Inkwavu rukuze rwonga abana. Kandi ni ukomeye kuruta uyu ndi kukubaza. Uyu mugani ndawumva cyane. Nako ni umugani ni igiki? Simbizi kimwe muri noneho se ibyaye ikiboze bigenda ute? Iragihekenya. Iragihekenya, irakirigata, irakijugunya, igikoresha. Iragihekenya, irakinyunya. Ntabwo mbizi. Igigira ite? Ibyaye ikiboze bimeze ute? Sha, uriya kamera barambwiye ngo irakinyunya. Ye baba, ibaze ukuntu nari nkuzi ukabona ni. Ntawe uzi. Ndawuzi. Ibyaye ikiboze kora iki?
Nyine kimbwiye. Ngira kinyunya. Ya ngiye gusubira ke ibi bintu. Ibya ikibazo irakirigata. Ah. Kuki utambwira ngo jya mu rugi wanyu nta uzakwirukana? Babaye bamwirukanye. Usuko namubyeyi ujya wanga umwana we? Nyine bibaho na ariko ababyeyi batanga. Umubyeyi utarakwanze uri muto ukiri uruhinja. Warakuze nagashobora kukwanga. Cyangwa ndabyo ndabazi benshi bagiye babanga. Umwana gakura w'umukobwa kuva yatangira kumenya ubwenge ngo ati ntuzatwara inda. Akarinda hayitwara bakimubuza ibyo bintu cyo umubyeyi baragukimbiza neza cyane. None se wanyu nayo bajya babikubwira? Mu rugo ntago bakunda kukubwira ibyo bintu ubabikubwira ugitangira kumenya ubwenge nyine bavuga tujye wirinda ibyo ni bintu. Nk'uyu munsi bakubwira ngo iki? Uyu munsi? Eh. Barambwira tujye ibintu byose uzajya ukora ugishyira mu bwenge. Yesha mu bwenge Imana yaguhaye nubwo wakwiyemeye. Ese wowe bagutera inda? Birashoboka. Bamutipe. Eh? Yayigutera. Birashoboka ko bayigutera ko ntago umuntu ngiye abantu bavuga ngo ntago banera inda. Ntago njya mbyumva. Bayigutera ariko nanone ari ibi wowe kuri wowe wumva ko nta muntu wayigutera ariko hari igihe usanga bikubwirira inda. Bakayigutera? Bakayigutera. Kandi numva ngo abakobwa ngo ntago ngo umusore ashobora kugutera inda utabishaka. Nyine bibaho nyine nk'umukobwa cyo kuza w'imihanda ebana w'umurara wa danje ntabwo bayimutera ngo umufate niyo bayimutera akamenya ko yayimuteye hari ibinini kuri wowe noneho kuri njye ntabwo napfa kwishora mu bintu byose byatumanye twara ubwo rero sinayitwara ubwo iyi niyo ugerageje urikingira oya sinagerageza njya kugerageza ibiki ninjya kubikora nzabikorera rimwe nabyo kugerageza abo sindabaza wose wafashe. Eh ndabona kandi Steve Valentine ajyanye ibyemera. Nta nubwo indabyo wafashe. Ewe undi ndabyo. Yose ndabyo nifuri bwoko cyo. Sizihumura siziryoha niziribwa. Nta n'iminota mike cyane zibazumye ukajugunya. Kose nzo ndabyo ni bwoko cyo. Base shoko. Ukapfa kukirya. Suna afata indabyo. None se ari ndabona shokora ni igiki baguterera indabwa mbere. Yena ari imva kunterinda banerenda kuri shokora ariko kunda byoho ni wamfatisha kuko sinana zifata ubwo nimba kuri shokora baguterinda ku modoka zabazinga ni impanga cyangwa se bakazikurikiranya nyine ukajya byarutwita kwera imodoka ubwo biri miliyoni imwe ingana n'umwana buri mwaka ubwo urumva bazabyara abana bangahe bangana n'imodoka barahawe nyine ubwo nawe bakubwira ngo kugira ngo ujye ubone imodoka baragutinda wajya kwishakira twa tumodoka twa make twangahe bagura cyamunara muri cyamunara turi hafi miliyoni nk'imwe n'igice ese kuki muvuga ngo ubuzima bw'umukobwa buragoye kubera iki arashobora kunda kuvuga ngo ubuzima bw'abakobwa buragoye kuko nk'abajama bo bashobora kubona utuzi bagakora twaba tw'ingufu twaba tw'ibiki ariko nk'umukobwa ni bake cyane babasha gukora akazi k'ingufu nk'ibiyede ibiki naho bagiye ngo kubona akazi usanga babasaba izo za ruswa z'igitsina n'ibiki bikagorana nyine ugasanga umukobwa yarakenyerwa aryamye iwabo atari uko atabashije ahubwo yaravuze uko yabigenza biragoye kubaho k'umukobwa ese kuki utaba umuyede eh kandi noneho ibaze ukifuza umusore ufite imodoka wakoze ako kazi k'ubuyede kuki we wumva utagakora nyine we ntambara guba ufite nkanjye rwose iyede sinagikora sha sinaterura harya ni igikaraye iyo gikaraye sha ubuzima ubuzima ntihataye nanjye ndabyemera ko wenda bishobora kuzanwa ako hoya nta kiyede nakora none se ari ukugira ngo ube ube indaya no kugira ngo ube umuyede wahitamo iki ntaba umuyede kubera icyo sitaba indaya kandi nta kazi uri bukore kavunanye ntabwo naba indaya njye ntabwo nabikunda kuba indaya kandi kirazira gukora akazi utishimiye nese ko icyo kiyede cyo waba ukishimiye nimba n'iki kiyede ushobora kugeramo bitewe njye nageze ahantu bakora ikiyede baba bafite sitori nyinshi ugerayo ukabikunda
rero naye nagerayo nkazabikunda ako no buraya haba harimo story nyinshi eh izo story ukuntu indazi bazarishaza nzagera ahantu hari nk'indanyeshatu urebe ijisho baba bafite ryonyine baba bararakaye arakazwa n'iki se cyabuzima nyine none se ari umuntu ukuru buraya bwishimiye haruzi nawe Araba babyishimiye ari ningeso. Nyina ni ingeso. Nese ubujihadi. Jihad. Ubona tabyishimiye. Kandi ni ndaya. Akora uburaya. Ni umukuru wazo. Ah, ashobora kuba ari umukuru wazo ndazishakira nkarinye. Nawe rero ukaza mu murongo akagushakira rinye kandi ya VIP. Ikosa, ntibikunda. Nakarekarekarekareka. Nese reka nkubaze. Ari kugira ngo rero umujama ubuntu. No kugira ngo yari umujama kwishyura. Wahuwe kwishyura. Eh. Nese rufutarindaya. Nyine cyo gihe wa ariko nagabara uburaya. Arabikora ataru. Nyine nako ari kugira ngo umujama w'ubuntu. No kugira ngo uhe umujama kwishyura. Wahitamo iki? Ahuwe unyishyura. Ah, utakwishyura. Zinka ari nk'igihe uca kubajama butubwa. Ugasanga barimo baravuga ngo umukobwa naramuriye ngo uyu naramuriye urumva ngo n'abandi uhereza nta kintu ariko ubu ufite amafaranga ese umusore aryo umukobwa ate sirenga se yaba yaramuriye baba barabikoze uwo muri wowe nta bantu baravuga ngo nta guraca ngo kubona bavuga ngo uri umukobwa naramuriye anuga natuma bigera naho hose Wakora iki se? Byarabaye kandi ukumva ari kubaho. Ntabwo natuma undya. Ako we wamurya. Eh, byashoboka. Bitewe. Yana hari nase nuzaba jama baribwa. Ego. Gute. Ugasanga umuntu w'umudamu yifite amafaranga ye, kajama ni inkubiswi. Mhm. Kakabwiye ati burya nge ngwino ndakwishyura. Aba bamuriye. Cyo muri ye nuko kandi nawe mba mbona uzabikora oya nawe nabikora ntago nagera kuri urwo rwego eh siwi hafi ubushatsi wa mugani wa umugabo kuri gahunda wapi afite amafaranga cyangwa we afite wabigenza nakwihangana kukorega bite umuntu ibintu biramenyerwa ushaka kumenyera ko nyine ibyo ngibyo byiba byanze ukabimenyera mukaba muri urwo buzima va kuburya neza ubayeho neza kandi ngo abadamu ngo baho neza ariko kuri gahunda byagenze neza simbizi abadamu kuna bavuga ariko abadamu benshi abakobwa bumva bimeze bite umukobwa uvuga ngo kuri gahunda nta kigenda aba yararangiye Kino umukobwa shaba bararangiye. Oya. Tebino nagaribye. Abose bamvuza arangira ufite imyaka ingahe? Narashatse. Nibwo uzaba wararangiye. Ah. Uzarangirira mu gihe cyanyaje. Cyanyaje. Eh. Ukira muri Aisha yagukuye. Aisha twamenyaniye kuri Instagram. Turamenyana tugenda twibera amashuti gutyo twivuganira biza kurangira tunakoranye muri komedi ziwe ukina uri iki eh kuko zira banga zozo rero nka zira z'amakomedi nta role ibihamye uba ufite umuntu ushaka gukina uri umusazi ejo ugakina uri umunyamahane nka Aisha ejo ugakina witonze ese karakana bakitanda kagahungu kavuga utugambo twinshi muri Aisha bamwita Aimable izina rye ngo ni karakana gatoya kitwa hajya kitwa mu kiburi ntabwo mwibuka kavuga utugambo twinshi twinshi cyane ntabwo nibuka izina ryako ariko ndakazi murakinana uba wumva se nk'intego ufite ari iyihe mba buri rungize ukuri ufite intego yo gukorera amafaranga nese ko mbona uri umwana Uzu nyine ugu yakorera ukiri mu. Cyenda bona uru ruhinja ruhinja. Ni imyaka ambwe ntayo ufite. Aya umwereke ndanga muntu ngirimo habiyire.
Nta iranga muntu urafata. Eh koko. Wabujya he? Uraryamye cyo gihe. Kai dise wana muri gritane mu mukobwa mujya gusa. Eh, ako ko cyo anongera ntsa n'abantu benshi. Ah, nco sinco cyano ngo mave batangira. Guri mu bi rero. Nimbusa n'abantu benshi. Eh we, we. Uvuze? Oya na. Eh. Sire ni kirije ngo. Nyine gore nimbuwana usa n'abantu benshi uguri mubi ubwo se uzahantu bambwira ngo ibaze nk'umuntu ngwe muri grip dusa ibaza umuntu ansha na muraza muri grip mubi ubwo ni keza nako ariko uwashora ko ari sawa ariko abandi abandi nyine ubwo se wamenye gutenda naba naragiye nahandi hantu harenze bakangara hehe nago nahavu hehe harenze aruta grip ni kandi hari munsi yaho kuri 40 kuri 40 kuri 40 hehe kumarange eh eh ye baba we kumarange na muntu wabona kusa nunzu tukavuka bayo na kareka mhm reka rero ngushimire nibwo bwa mbere ugaragaye kuri kamera eh sibyo gutya tuganiriye ntagazura nibwo bwa mbere akoze ikiganiro ni ikiganiro cyari kirimo utuntu twinshi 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 ariko butandizera ko noneho ko izagenda biza abantu bazagukunda kandi bizamenyera cyane niyo gahunda ya 3D guteza impano imbere abantu bafite impano kugira ngo abantu babamenye kugira ngo abantu babafashe ubundi gahunda zigende neza sibyo cyane ndizera wishimye cyane kawugira ikintu ubwira abantu bawe eh ubu ufite abafana eh eh barahari ego ku sikunyenye hano bakubita nayo nabana bagenda bihita inyuma yanjye kanga ngajya ngo bafite gahunda bagiye mu ikomereza bakahita bamagarika uturagukunda nyine abenshi bareba depression gutaguta muri depression gusa dusuhurize Linda unazaba nyine bakangira utuntu twinshi urumva baba ese koko Linda na Zaba barakundana mu buzima busanzwe yego cyanganirenge oya barakundana sha cyane nabaror modo bacu ese zaba naragutereta akareka oya shawa aramutse ehe Zaba aramutsa guterese ubona ari serie wabyanga uvugishwe ubona ari serie ngo nabyemera kandi irinda hari oya aje kugutereta biri serie nago byaba nago byaba eh sorry ashobora guhita bagusitiva oya nago babikora nago byaba ntago byaba Zaba ni umuntu uri serie cyane ntago yabikora gaho baye yego ba eh kutambwe ngo mabwe ahantu bankura eh ibaze kuba rujyanye bafana nanjye ntababwiye ehe umuntu we hari abantu bajye bambaza ngo twakona gute ngo ushaka kuvugisha umuntu ashaka yanyanikira kuri Instagram ni aria akarongo ko hasi kazwi nka underscore stormy imbuga zose mugende ba following nimubyibagirwe Bye. Bye.